Uyu munsi mu kiganiro mama wa Dorcas yabajijwe uko yamenyanye na Mike Karangwa na Aimable bashinjwa gutandukanya imirene n'itsinda. Ndagira ngo mwumve uko yashubije. Hari abandi bantu nk'uko mugenzi wanjye yabigarutseho yagendaga garuka mu majwi harimo abo ba Mike Karangwa harimo abo ba Aimable bari kubavuga. Abo se numbers yana babeshye rwose pe. Abo yanagiye nyine urumva mushobora kuba muturanye n'umuntu wenda mutumvikana. Wenda akaguhimbira inkuru y'ibyo byanyu ntabwo nwe mubiza ko nge ntabwo bose mbabaze yabeshye umuntu nzi ko nawe nagishije inama akanyandikira iyo letter yo kumuha ni umunyamategeko kandi nawe yari yaradukiranuye arabinanirwa nabandi kumugisha inama birabyumvise yabihakanyira sizura avuga ko atabanzi abo bagabo atayanahura nabo ndagira ngo mwitegereze iyi video yafashwe gucece mu ibanga rikomeye urabona Mike Karangwa yambaye umukara Aimable ishati y'umweru na mama wa Dorcas bamwihereranye urabibona barimo baganira urabibona muri video neza itegereze neza yaruguru ababona barimo barapanga sinzi utwo barimo kuganira ababona nyuma yaho Mike Karangwa bamubajije niba ziranye na mama wa Dorcas umva uko yasubije nange mbagira inama bombi nini ibintu byabaye kuri telefone rwose mama bari abana ntiturahura na rimwe na papa wabo ntiturahura na rimwe Irene nawe twavuganye kuri telefone nk'amasaha nk'abiri inshuro eshatu zitandukanye oya abantu bicaye gusa bagombaga gukemura YouTube cya communication ni ukuvuga ngo nuko nta nubwo reka ndeye kubyita YouTube nk'uko nabonye ibinyamakuru bimwe bya byisi cyari ikibazo cy'imikoranire kwemeranya ku mikoranire n'ingingo zigenga imikoranire nkanjye naje gutanga amasezerano yanditse n'abari y'abantu nange mbagira inama bombi nini ibintu byabaye kuri telefone rwose mama bari abana ntiturahura na rimwe na papa wabo ntiturahura na rimwe Irene nawe twavuganye kuri telefone nk'amasaha nk'abiri inshuro eshatu zitandukanye nge mbagira inama yo kuvuga nti rero ibi bibazo mufitanye nuko mudafite amasezerano yanditse bagira inama rero ni mushake uburyo mwahura mwumvikane ku ngingo zigeze amasezerano yanyu bityo muzanakora neza ibintu bibe bisobanutse harananyemereye ndibuka bantumira mu nama imwe yagombaga kubera mu Kiyovu ariko sinayibonekamo yari inama ubwo Irene yari yitabiriye ari kumwe n'umunyamategeko we na mama wa bariya abana ari kumwe n'umunyamategeko we barahura nge sinayijyamo ariko nari nabahaye nari nabagira inama ku byo bita imirongo migari bakwiriye kuganira kuko burya abantu bagiye muri negotiation hari imirongo migari mu bamufite muza mwanateguye nabwo rero ikintu cya mbere mwibagirwa ibyahise noneho mutangira imirongo mishya y'imikoranire kuko ibyari bihari ibibazo byari bihari ni management ya YouTube ni buryo amafaranga yinjira n'uburyo asohoka ibyo bya password ya YouTube password y'imbuga nkoranyambaga hari n'akandi kantu n'uburyo ntigeze mbona abantu batagizeho uburyo indirimbo ziri kuri ngo iTunes Spotify n'ahandi bagira ama password bamenye ibiri kuba noneho ntacyo niba byarabaye ibibazo ni mwandike ku ibyo byose zo ngingo zose zize kujya mu zize kuba arizo muganiraho mwumvikana uko bikorwa urumva ngiye rero nagize uruhare mu guhuza abantu n'ibiganiro ngira amahirwe birava ahubwo nagize ikibazo bivuyemo buri ruhande nge navuyemo binzi ko bumvikanye neza bagiye gukorana amasezerano nza kumva ko amasezerano atabaye ngo hari ibyo batumvikanye ariko ngiye rwose nta na kimwe nishinja icyo ahubwo nakoze nagombaga kugikora kwari guhuza impande zombi zari zananiwe guhura ntabwo ari uguhura Irene n'ababyeyi be ngo bari barananiwe guhura kuko Irene yigeze kujya Musanze nk'inshuro nk'ebyiri yari yarabimbwiye niba binyibwiriye iwabo wabareye abana kugira ngo baganire nabwo birananirana ariko noneho njye mbagira inama mushaka munyamategeko babafashe kuganira nicyo nakoze rero ibindi bibazo byavutse nyuma naje gukora ubushakashatsi nabyo menya ko n'ubundi byavuye kuri cya kibazo cya kera kuri cya kinini nakubwiye cya communication kwicara ngo muganire kuri bya bintu nakubwiye naho cyaturutse hakazamo n'akandi rero kuvuga ngo ese kontra tugomba gukorana iraba yanditse gute ibyo nabyo ni iki kibazo cyagiye ntekereza rero ko kuri buri ruhande hashobora kuba harabayeho yenda kuguma guheza inguni ntibahure ngo ntibemeranye ngo baganire ariko njyewe rwose nemera ko buri munsi haba hari igisubizo gishobora kuboneka iyo abantu bemeye
kuganira kujya ku meza y'ibiganiro no kudaheza inguni buri gihe yagomba kujyamo ikitarusange kitarusange rero aha hantu cyagombaga kuba umuziki na kariyeri by'abari abana sibyo noneho ariko none nk'ababyeyi nabo eh bakavuga bati eh nabana bakiri bato bagifite imyaka 13-14 reka nk'ababyeyi tugomba gukurikirana ibyabo bikorwa hanyuma ariko na Irene nawe umwanya we imbaraga atanga nazo zikumvwa siga rero ntekereza kurumva igisubizo cyagombaga kuboneka n'impamvu nemeye ko tuganira kuri ingi ubundi sineshaka ko tunabivugaho cyane ariko rimwe na rimwe ni byiza ko abantu kuri kuko hari umuntu ushobora kugenda kubera yenda platform afite akavuga ibintu abantu rimwe na rimwe abantu bakabyumva ko ari ukuri impamvu na nemeye ko tubivuga ni ukugira ngo amakosa nk'aya yabaye ntazongere kubona mu bandi bantu kandi abakubahanzi benshi hakaza ikindi kibazo dufite buri ya Emmy gikomeye industry mu Rwanda imaze gutera imbere ndayishimye ariko ituma abahanzi bagira izina riremereye kurusha ikiri mu mufuka rero ibyo ngibyo bihita bituma habaho ibibazo byanga bikunda hagati yabari kubafasha directement na kariye yabo ugomba kugenda kuko urumva akanyine twatundi tuntu iyo tuje ari dukeya abasangira ubusarege bita nibiza urumva rero industry yacu nuko ikora ku buryo ikura cyane umuntu n'amafaranga kazama ni menshi